Ako mudugu, kwishyura umutekano w'itegeko. Nganyumvira hano, nganyumvira baba, ndi ndi kukubwira. Mudugu, mbabarira ubindeke. Mbabarira ubindeke. Yanze kwishyura umutekano, yanze kwishyura umutekano. Mudugu, mudugu, yanze kwishyura umutekano, yanze kwishyura umutekano, yanze kwishyura umutekano. Manina ayo umutekano no musi no murayishyura, ndakasusha. Ninde wagutoye sha? Ariko sha, uzi uwo ndiwe? Uri fandi. No. Utari kumpa icyo cyubahiro rero ngo umbwire amagambo ndi kugusubiza. Uri kumbaza izina rya mudugudu. Njye mudugu, njye ndakubaza icyo ngicyo iyo kiri kwibara gusa ngo Agajya. Oya, itonde. Iyo icyo kigoryi iyo kiri kwibara gusa ngo kikubaza ba giti turakisha umuntu ayiwe. Aruno, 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 Aruno. Uracuye no gusa njya hagarara aho ngaho, ukuri kwirukanga mu bihe kimwe mu turajaga ijoro tutari kumwe. Ah, mudugudu, mudugudu. Tugura amaguru mu ndu zanyu wa mayibobo, hajya niwo bitaga Aruno mwikaritse sha. No. Mudugudu, ako njye urabizi, njye nemeye kwishyura, oya, nemeye kwishyura, sibyo? Umva rero, mbareka nkubwize ukuri. Mudugudu. Ngora baraza kundegera buri gihe, buri gihe birandambiye. Oya mudugudu, ngo Umva agasore ngo ukumve niba ibyo bintu byanyu. Oya, twumvikane. Ngambwire, ngambwire. Njye nagize ejo bundi ikibazo, umwana wanjye imodoka iramugonga. Reka ye. Ariko njye amafaranga y'umutekano ndemera kuyatanga, sibyo? Reka ndebe ugize umwaka unasanga urimo yegege ibirarane bingana gutya wamureze. Ariko mudugudu, nyihangana, umva njyewe ndabizi uri umuvandimwe wanjye, si ubizi ko turi abavandimwe? Umuvandimwe. Oya mudugudu, wibigira ibintu byanjye. Gute ariko? None si muzi ko bari abandi bahembwa gute? Njye mudugudu, ngareka nkwereke, sibyo? Njyewe iki cyumweru nikivamo, njye ndarahiye Aruno ndaza kukwishyura amezi yose nkurimo, mudugudu, do do. None reka tuganire gato. Do izina, ndarahiye. Reka tuganire gato, reka tuganire gato. Ndakumva, mudugudu. Reka tuganire gato. Ndakumva mudugudu. Kubera ko utaburaga ibyo kurya kugira ngo ubyibe bingane utyo. Se mudugudu, wenda byo reba nashizemo. Umva rero wa musore. Amabona kubona no zuba. Umva rero wa musore we, ngenda kwiyamye n'undi munsi ndakwiyamye, urukumva aya mafaranga nimugoroba saa 12 zuzuye. Mudugudu, ngaye makasi ngaye makasi. Ndakubwiye ngo saa 12 ayo mafaranga. Umva, twumvikane mudugudu, umva, ngaho mubwire, ngaho mubwire, ngaho mva mubwire, umva, twumvikane. Twumvikane ibiki? Umva, twumvikane. Twumvikane ibiki? Reka mbanze mubwire, pastor. Ngaho Reka mbanze mubwire. Ngaho mbwira nyine. Mudugudu, njyewe makasi noneho nyuma ya saa 12 ndahita nkuhe aya mafaranga uri bumembe, uyakuremo. Ariko Uyakuremo. Reka nkwereke, reka nguhereze urugero rwa mbere, nguhereze akazi umusore wambaye neza ngawe, sibyo? Ni gute umbwira ngo Reka nguhereze? nkwereke, reka nkwereke, reka nkufashe kwishyura. Yampaye uramenye ako kazi ni kabi. Umuntu wo kwishyura arambuka. Ariko ubwo bwenge buguhesha hano wabaye umukomisiyoneri kuva ryari? Oya mudugudu, ntabwo ari ubukomisiyoneri. Mudugudu, ngereka nkwereke, sibyo? Nyemerera twishyuzanye umutekano, umbabarire twishyuzanye. Umuntu uri bwa kwishyurana n'umutekano muri uyu murenge, nako muri uyu mudugudu, arambura. Njye ndamukubita imbwa y'urushyi. Mudugudu, wowe binyemerere, wowe mbabarire ubinyemerere. Oya, reka nkubwire noneho. Reka sha, n'izuba rimeze nabi. Ndabibona mudugudu. Reka nkubwize ukuri. N'ubundi ubu bugabo bwo mu mudugudu n'ubugore bukundaga kunjira bikagutwanga kunyishyura. We, njye tujyane twishyuze, uvuge ko ku kagari babinshinje nanjye. Ikindi ngiye kukubwira rero, Ndi kukumva. nikivuga ngo bambe amafaranga abyanga urushyi yaruriye kare. Atari navuga ni ijambo rya kabiri mudugudu, njye bindekere, tugende, tugende. Umva, reka nkubwire akandi gato. Ariko ugomba kureka akamanza kambereza amafaranga, afite kwimvumbura nk'umushumba w'ingwavu. Reka ye. Wowe tugende. Sawa, tugende, ariko tugere. Oya mudugudu, njye umbabarire umbwire umuntu wanjye. Njye nakubwiye ngo abantu bo mwaka kagari urumva bose baragize. Oya umbabarire, tugende, oya tugende. Hagarara aho ngaho, amafaranga y'umutekano yari wa murezi ngo reba nguyu nguyu ntabwo yari yanyishyura. Ako mudugu, kwishyura umutekano w'itegeko. Nganyumvira hano, nganyumvira baba, ndi ndi kukubwira. Mudugudu, mbabarire ubindeke. Oya, mbabarire ubindeke. Yanze kwishyura umutekano, yanze kwishyura umutekano. Mudugudu, mudugudu, yanze kwishyura umutekano, oya, yanze kwishyura umutekano, yanze kwishyura umutekano. Manina. Ayo umutekano no musi no murayishyura, ndakasusha. Ariko mudugudu we, barimo barica umuturage bireba, reba ikizi ituma n'ingofero ivamo, ni ukuri kw'Imana we. Ngo barica umuturage mudugudu, rinda se ari, oya, arica uri wa nyagasozi uri mudugudu. Uno munsi bagomba kutwishyura, twebwe nta kuntu twajya tubura uburyo duhemba abanyerodo birirwa barara amasho. Mudugudu, niko wanyana gato mudugudu, inyana y'imbwa nayikubita nkayimena amatwi ngo ntabwo yishyura umutekano. Ako reka nkubwire, njye nakuzanye nakubwiye no gufata n'ingegene gukubita abantu. Nganarebe natwishyura. Ceceka, ceceka aho ngaho, singukijije wowe. Ayo mafaranga nyabone. Nayazanye ibintu bihaye kwavura mu mudugudu. Haguruka aho ngaho. Ndabwira perezida wa repubulika ariko Ikindi gikurikiye, urumva hajya nakubwiye mu kibuga kutari gukomeza ibyo nakubwiye. Uraza kuduha amafaranga ryari? Ariko zuri kumbaza. Uraza kuduha amafaranga ryari? Urambera amafaranga. Nyenza abaje ubundi kuwa gatatu nyenza amafaranga. Tuzayabona mudugudu, tugende, tugende tubone kuwa gatatu tuzayabona. Ari umva rero kumubwira none asiga akandi kagabo kigize imbuza karakaje karakaje hepfo. Mudugu. Yo kwa Nyabigeni. Mudugu, oya mudugu, njyewe mudugu, tugende. Tugende, ariko tugafata ko none sinzi ibyo ndagakoresha, bareba icyo yanameze. Mudugu, mudugu, njye ndi mu mavuta ubu, njye ndi mu mavuta, ndi mu mavuta. Napishisha wowe, napishisha. Njye ndi inyangamugayo, urabizi, njye amafaranga y'umutekano, sibyo? Njye reka ngukorere akazi, twishyuza abaturage, njye rero atari wanira Kora. Sibyo? Ndabona uri umusitari. Mudugu, oya mudugu, njye nk'uko nyine wabivuze, njye atari wanira. Tugende kwereka ibintu byo. Wowe wishyuye umutekano? Wishyuye umutekano? Ko muzi nka mudogodo, uno mugabo ari kubamuhora. Reka muhora iki? Yishyuye umutekano? Yishyuye umutekano? Avetse uba witonze. Bajye bishyura umutekano, bagabanye amagambo mudugu. Ariko ubundi wowe wari urimo ibirarane byangaye kuba ubundi mu mudugudu wose wowe urananiye. Nagiye gufata uwo musore simwungejije. Mujye mwishyura. Umva se, reka mubwire, sibyo? Tworoherane mudugu, muhereze kode, muhereze kode, zana oya, zana telefone. Ni kamanze kabivuga. Oya, nabivuga, oya ni Umaze igihe oya, ariko niba nakuzanye mu kibazo cyanjye ujya Mudugudu, mudugudu. Ugitonde, umaze igihe kingana uko utishyuye. Ni mwitore twumvikane. Oya, reka nkwereke bro, reka nkwereke, sibyo? Ndi umuntu w'umugabo. Reba hano, reba hano, sibyo? Izo mbaraga zawe utagira zijyana. Ndabakubita, ntabwo wumva. Nk'ubu mutaraga iki kibazo, reka twumvikane nk'abantu b'abayobozi. Sawa, zana, zana kode, oya, zana phone, muhe kode, oya, muhe kode. Umudugudu ubundi umaze kugiramo amezi angahe? Umva ukuntu kiba kigirishwa aha ngaha. Kibwira amezi tumaze. Amezi 8 si uyobewe Ariko amezi 8 mudugudu, oya, amezi 8, ariko mudugudu. Iki kigo cyambaze cy'ubuntu, mudugudu, ndabishyura amezi 5. Mwiyumvire. Atatu sura yasigiye nde? Ndayishyura ubutaha. Uzakira ubutaha. Oya mudugudu, tworoshye ikibazo, muhereze kode, muhereze kode, ariko mujye Nomero yishyura. Genda ukantera stress, mwishyure, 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 mwishyure. Mbere izo phone si ngoye. Ako ubundi. Nagukubita nkazanye n'umusore hano. Mugabanya amatiku. Ubundi ariko ngwereke, reka ngwereke. Oya, ntabwo ari nko kuguha telefone, akira tukubwire kode. Gani mbwira ko. Tugenda jyane ni wowe, kode ntabwo uyizi. Mbwira ko. Akira, akira, akira. 82, 82, 52. 52. 48. 48. Amazina ni ku kagari soso yacu. Reka Reka nkwereke. Imisazi yaje muri. Muri izi nzira ni abantu benshi babamo, reka dukate, ariko shaka nutangira kwishyura umutekano uzabona, uzabona. Urangwaho. Nyine bazambwa ze. Twende kuangalia Aruno comedy. Twende kuangalia Aruno. Aruno, Aruno, Aruno. Mudugu, turagabana, turagabana, turagabana mudugu. Reka ye. Turagabana. Ko uyu mugabo uriyimenya me, ariko wuzuye mu mutwe cyangwa? Ntuze gute mu mutwe mudugu? Ariko manzi utekereze neza ibyo uvuze, harimenya hari waba uhubutse. Ndakubwiye ngo aya mafaranga none se bariya bagira bacunga umutekano niho uzabishyura? Umudugu wawe yose ubwo nzabishyura amezi 5 yose se, ntabwo bayakwishyuye? Mbese amezi 5 niba bayanyishyuye, wowe ubundi uri kuvuga ibyo byose, ubundi wowe wigeze wishyura? No nyine mudugu, nta basi ndebera nk'igihombo, ariko amezi 5 yose ntabwo. Mbese amezi 5 sibyo? Reba abantu baba bari hano mu kagari bose kubishyura, ahubwo wowe cyiza reka nkwereke, sibyo? Reka dukomeze tugende, sibyo? Ndareba ukuntu ibyawe bigira, sibyo? Nyine mudugu, ndabyemeye nyine. Sha, abantu barambesheje wa mugabo, dore niki ngiki kiri guhinguka. Umva, kivatire, urumva noneho genda ukivatira, ndaguhemba sha, none ndahita nguhemba kabisa, kivatire ntukivatire ndahita nguhemba. Mudugudu, mudugudu, uri kujya hehe? Cyancutse, cyancutse. Oya se, umva, ni nakwemera. Tonde, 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 kumanga njye kunyara. Maye nkikibaye Ugize ubwoba se? noneho walayi. Umva se. Urakosha guki musakuza mu mudugudu wanjye? Kwishyuza abantu babaye badimo amadeni hano mu mudugudu. Kwishyuza amadeni ni ukugenda utera urusaku? Akoze uriya mugabo nge kuva tariki ya 1 kugeza tariki 38 ntabwo yari yishyura neza Uri umutekano. kumubwira nkaho nge nziranye nawe. Nuko nyine. Uri umuyobozi nyabaki? Bakwita nde? Njyewe njye nitwa mu bishokoro sultan. We nuko ubwo njye reka nangubwire ukuntu bimeze, urumva? Gitifu ejo bundi yadoye ubwo si mwe ko muri iriya ruguru mu mashyamba mu biki, ubundi mumenyaga ibiri kubera mu mudugudu ujyanye. Ufite ikarita y'ubuyobozi? Ndayivi. Ninde wagutoye? Njyewe. Gitifu w'umudugudu bamwita ngo iki? Gitifu w'umudugudu bamwita Zirimwabo Ndabateze. Nose ntabwo umuzi? Ziri mwabo Ndabateze, ariko sha, uzi uwo ndi we? Uri fandi. Kuki utari kumpa icyo cyubahiro rero ngo umbwire amagambo ndi kugusubiza? Urukumbaza izina rya mudugudu, narikubwiye, ushaka ikindi kintu? Nkubajije uw'umurenge, si nkubajije uw'umudugudu. Hey! Uriya se, ariko nawe warabyibagiwe, ni ukuri kw'Imana. Uriya ni Zirimwabo Semwarikoposo. Ugabanya amagambo, ntabwo hano uri radiyo ukumva neza. Ariko mudugu, njye mudugu, njye ndakubaza nk'icyo ngicyo iyo kiri kwibara gusa ngo oya, itonde. Iyo icyo kigo iyo kiri kwibara gusa ngo kikubaza ba giti tunakise umuntu wagito. Ayiwe. Ubaye iki? Ubaye iki? Bakwita ngo iki? Mpfuye nabyaye. Bakwita mpfuye nabyaye? Ahubwo bakwita nishwe na fandi. Ayiwe, ayiwe, nyirabyeyi sha, apana, ntabwo wibeshye, banyita nishwe na fande.